Budara ntakora, Budara ararenze. Budara rwose ntakorwaho. Ayo matora bagira bate, umwanya wa Budara urahari. Mwaba byose ya Rayon Sport, yewe nta n'uzakurikira, nta n'uza n'uwa mbere akagera no kuwa kabiri no kugera ku wa 10. Yitwa Katauti, yagucengeshaga icyo bitaga jeu de corps. Jeu de corps urayizi wa mwana we? Yarakubona, dore ukuntu jeu de corps bayikina. Yarakubonaga umupira wabujana ngo ukagira baraducurika. Iriya gapapu yarakubabaje. Kandi buriya Jaberi ni umureyo, ni umwana w'umureyo. Umugoroba imodoka ikamujyana ikaramwambukije igoma, bukajya mu gitondo tuti nta Bogota, nta Bogota, shwi Bogota bakaba bamujyanye zimya amatara. I Rubavu. Kariya kipe igira ubwoba. Pierrot. Iriya kipe igira ubwoba. Yewe n'umuryango wanjye se ko tutarya iyo twatsinzwe? Ntabwo turya, ariko umunsi twayitsinze nzikokora mbaga itungo. La Gloire Trading Limited. Good tiles, good price. Yes, ngira ngo turi hano ku kibuga cy'imyitozo cya Nzove cya Rayon Sport. Ndi kumwe n'abakunzi ba Rayon Sport, by'umwihariko umusaza w'inararibonye. Njye njya nkunda kumwumva aganira Rayon Sport kabisa. Umwe mu bayirebye kera cyane. Papa wanjye, umeze neza? Ndaho muvandi. Umeze neza? Ça va. Baradusohoye. Byari ngombwa. Byari ngombwa. Ariko ubundi uretse iyi kipe y'abaturage, kugira ngo ahantu hose barebe imyitozo yawe, nawe za Burayi wumva wareba imyitozo ya Arsenal gute? Niyo mpamvu ngo Wareba imyitozo za Man U gute? Niyo mpamvu ngo Ishyorongi mutajya mumenya ibyabo. Ubuze Ishyorongi wapfa kujya uko ubonye. Natwe gabari tujye twiga tunamenye n'ubwenge. Njyewe ngize amahirwe ndakubonye, nibwo bwa mbere ngiye kuganira nawe. Ubundi watangiye gukunda Rayon Sport ryari? Kuko uri umwe mu bantu bayiganira nkaryohera. Rayon Sport ubu jyewe nyimazemo imyaka 53. Uyizi? Kuko muri 58 ifite natangiye ubwo mfite imyaka ingahe? Umaze imyaka 53 ureba Rayon Sport? Ndeba Rayon Sport. Yego, ku mugihe Rayon Sport yavutse 6. Jyewe navukiye rimwe na Rayon. Wiki? Ni ukuvuga ngo imyaka Rayon Sport ifite niyo mfite. Niyo ufite. Gukunda Rayon byaje bite? Gukunda Rayon cyane cyane ko jyewe ndi uw'Inyanza, ubwo rero nayirebaga ndi umwana, bakuru banjye banjyana. Ariko ubwo twabagiraga amatsiko rero kera yo kwitwa abakinnyi, ukitirira amazina y'abakinnyi. Ubwo rero hari abitwa ba Rubojo. Rubojo sinzi niba wowe ntabwo wapfa kumumenya. Ntabwo nabamenya pe. Hari abo bitaga ba Antoine kwa Sekinanka. Ariko noneho indiri ya Rayon Sport ivuka, mbo hari ba Abba. Burya Abba ni mukuru do ni se wabo wa Murenzi Abudara. Nawe ngo yayoboye? Ahubwo bo bakiniye Rayon. Ise wa Budara yakiniye? Ise wa Budara yakiniye Rayon, ariko naho na se wa na mukuru wa se wa Budara, do ni se wabo, urabyumva, nawe yakiniye Rayon, yitwaga rero Abba. Ubwo rero Abba niwe wabanje gukina Rayon Sport, Kasimu nawe azamo murumuna we ari we se wa Budara. N'aba ariyo kuva kera. Ubwo rero nanjye rero ni urwo rwego rwa Rayon nzi, nyitangirana nayo, ntangirana nayo ni kera. Ubu nk'umuntu avuye hanze akakubaza ati Rayon Sport ni iki, wayimusobanurira mu yayo magambo? Ubundi Rayon Sport mu yandi magambo ni ibyishimo. Ni ibyishimo by'Abanyarwanda. Ariko Rayon Sport, iryo jambo Rayon bivuga umwambi, ni umwambi wa siporo. Abandi bavuga ko ari Ari urumuri. Ari urumuri rwa siporo. Ubundi Rayon Sport nakubwira ko ariyo yavanye umupira w'amaguru mu Rwanda, iwuvanye ibuzimu iwuzanye ubuntu. Ariyo mpamvu uriya muzungu witwa Charles Chanoine, Charles Chanoine, yari umupadiri déjà noneho rero Wayishinze. Wayishinze, yaravuze ati dore urumuri nguru. Burya rero Rayon Sport égale urumuri rwa siporo. Dukompare rero ino Rayon Sport iri muri bino bibazo imeze gutya na Rayon Sport warebye, kuko warayirebye mu bihe byinshi cyane. Bo Rayon Sport ya kera, kera nakubwira ko abakinnyi bajyaga bakinira n'ubuntu. Ureba ko sound iri. Bagakinira n'ubuntu, ubuntu, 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 cyangwa se ahembwa udufaranga duke duke dushoboka, ariko bagiraga ishyaka. Nta n'abakinnyi babagaho ubu ngubu bakibaho. Bitabujije ko n'ubu harimo abakinnyi bagenda bagaragara ukabona rwose bafite ubuhanga burahari, ariko abakinnyi ba kera babaga icya mbere bafokasinze ku kazi. Ku kazi. Niba ari nimero 6, akavuga ati ni 6, wimujyana ku yindi nimero, nakine 6, yamenye ko ari umukaseri kandi amenye ko ishyaka, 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 ishyaka. Kumva ngo umukinnyi yavuye muri APR, ubu yagiye muri Rayon, ejo yagiye muri Polisi, ntabwo ibyo kera byabagaho. Ubona Ntibyakundaga kubaho. bipfira hehe niba umukinnyi w'iki gihe asigaye ashobora gukorera miliyoni ku kwezi atarize, ataragize gute, ariko wowe yagera mu kibuga akaregeza, mu gihe cyanyu wasangaga nta kintu umuntu ari buhembwe, ariko ukabona afite ishyaka? Ubona ari iki cyahindutse? Bo, ubwo nyine ni iterambere. Iterambere iyo rije rihindura byinshi. Iyo ibintu rero bigiye mu iterambere bihindura byinshi cyane, bihindura byinshi, kuko niho isi igeze. Donc niba isi igeze aha ngaha mu mafaranga, kera nta mafaranga yabagaho, yenda yarabagaho ariko ntakoreshwe cyane. Ntabwo uzi ko kera bajyaga baguranisha se imyaka, wagira imyaka ukeza ukayiha undi, n'undi akazaguha? Ariko ubu biri mu isi y'iki? Ya bénéfice, niko Kofi yacuranze. Ubu rero turi mu isi y'iterambere, turi mu isi y'amafaranga, naho bigeze. Ariko ubundi abakinnyi ba kera ubagaruyemo abakinnyi ubu ubahaye umutima nk'uw'aba kera, noneho n'abubu rero umupira wabaye moderne, ntabwo bikiri bimwe bya kera. Umuntu asigaye atera umupira wo mu bitabo, ku makompiyuta niho bigira, abantu barigira ku makompiyuta mu gutoza ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo. Ariko bitabujije ko umupira n'ubu uriho, ndetse w'ubuhanga unahambaye, ariko na kera habagaho umupira ukomeye cyane. Twigarukire kuri ino Rayon Sport y'uno munsi. Uri umwe mu bareba imyitozo yayo buri munsi kuri Sinyisiba, stade. Sinyisiba, Kuri sinyisiba. stade uba uhari. Rero tuba Mourinho do Kigali. Ni Rayon Sport yagize gutya ishyiramo abakinnyi batandatu, ubu babaye barindwi na Taichi warayasinye. Rayon Sport ihindura ubuyobozi, ihindura umutoza, ariko n'ubu ntibiragenda neza. Ni Rayon Sport uri kubona gute itsinzwe ino mikino ingana gutya? Ni Rayon Sport uri kubona gute mbere yo kwinjira mu gikombe cy'ubutwari? Ubundi twagiye duhuzagurika pe, ariko mu guhuzagurika byose ga biterwa n'amafaranga. Udafite amafaranga ntacyo washinga, ntacyo wakora, ntaho wagera, n'icyo gikombe ntiwagitwara. Ubwo rero ubwo bukene, kubera ko Rayon Sport tubugira, butubamo, ari ikipe y'abaturage itagira nta kintu, nta muntu uyifasha, ntawe, leta ntidufasha. Ntabwo turi nka ba za muteteri, izo ngizo zirirwa ziyoragura amafaranga, ziyoragura amafaranga, ziyoragura amafaranga. Ariko rero twebweho ni ukwirya tukimara. Ubu rero guhuzagurika nk'uko kose byatewe n'ubwo bushobozi. Noneho rero ubwo bushobozi twaba tudatsinze, abafana tuba dushaka gutsinda, urabyumva, kandi gutsinda nako kuragoye. Amezi 2 ntihiritse tudahemba. Utwo ni urugero naguha. N'uwo mukinnyi ubwo iyo akina aba yumva nta mbaraga afite, aba yumva nta morale. Twebwe ari abafana tuba twumva byakwihuta tugatsinda, ariko il faut que twihangana, tugende gahoro. Rayon Sport irakomeye. Aba bakinnyi twazanye harimo abeza pe, harimo abeza. Sinjya gutusha ku mazina, harimo abeza, ariko harimo n'abatarashobora, ariko bitabujije ko bashoboye. Ahubwo donc ni ugusafurusinga ku myitozo, bagashyiramo imbaraga, bakagira bate. Ariko rero ntabwo Rayon Sport iri hasi. Ntabwo uri hasi. Ntabwo iri. Uko tugenda tuzamuka buke buke, buke buke, buke buke, buke buke, urabona ko rwose iyi retour tuzakina neza cyane. Wemeranya n'abavuga ko umutoza adashoboye, yagakwiye kwirukanwa hakiri kare retour itaratangira? Ngewe uko mbona umutoza ntabwo bigoye. Iki gikombe cya Heroes Cup ahubwo kije kubidufashamo. Buriya muri shampiyona yari kuzajya gutangira retour tugira ngo hoko arashoboye, ariko iyi Heroes mo iramushyira ahagaragara pe. Ni amahirwe ahubwo kuba iri rushanwa rije. Ubwo rero ngo ntawihisha mu murima w'ubunyobwa, reka turebe. Ataryitwaramo neza nawe urabona ko yaba akwiye kugenda hakiri kare? Njyewe sinsezerera umutoza, ariko navuga ukuri ibyo ndeba. Toza ukora siporo, ahubwo no mu minsi yashize twajyaga dukina umukino wacu ukabona turahandahanda, turirukanka, turagira dute, ariko ubu sinzi nanjye ibintu mbona dukina. Murenza Budara ari mu kwezi kwiwe kwa nyuma mu mezi 3 yari yahawe. Murenza Budara ibyo akoze mu gihe gitoya wamuha amanota angahe ku 100? Urabona ari umuntu wagakwiye guhita akomerezaho akayifata nk'umwaka wose, cyangwa se hakwiye nyine kuba amatora nk'uko biri guteganywa mu kwezi kwa kabiri? Wikwiriye kuvunika. Uriya nyiro perezida intouchable, uriya ntakorwaho. Buriya namusabira ahubwo kuzaba CEO, kuko burya CEO urwo rwego tubaye turushyizeho, niwe uhora ku ikipe buri gihe, buri gihe, buri gihe, buri munsi, akayabana nayo, ubuzima bwe bukaba bw'ikipe, kandi akagira n'umushahara. Budara ntakora, Budara ararenze. Budara rwose ntakorwaho. Ayo matora bagira bate, umwanya wa Budara urahari. Mwa bantu mwe, bareyo, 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 bareyo. Mwebwe nk'abare murifuza ko yayikomezanya? Numva ko nta n'uzabihindura. Okay, nkusubize inyuma mu mateka, abakinnyi beza 11 wabonye. Wabonye b'ibihe byose kuri wowe nabaye, kuko wambwiye ko umaze imyaka 50 nawe ureba Rayon Sport. Noneho abo bakinnyi numara kubavuga, uvuge na perezida wabo bato waba ubabereye perezida, waba ubereye perezida abo bakinnyi, ndetse n'umutoza waba utoza iyo ekipe. Twagiye. Mbo reka mbere ku mutoza. Umutoza, buriya Rayon Sport twagize abatoza, ariko burya umutoza witwa Raoul Raoul Shungu. Raoul Shungu, abarayo turamuzi, wa mugabo we, wa munyamakuru we. Raoul ni w'ibihe byose. Undi wakamuguye mu ntege ni Didier Shyiraho Gomez. Umwungiririzaho. Umwungiriza we ni Didier Gomez Daroza, nawe yaraje akora ibintu byiza kandi mu gihe gitoya. Ubwo abatoza mbavuyeho. Abadefanseri. Tera mu izamu, umuzamu mwiza w'ibihe byose. Umuzamu ni Murangwa Eugene. Murangwa Eugene. Buriya Murangwa Eugene yabaye umuzamu wa Rayon Sport, nitaye ko baba Bakame nabo baje bakagerageza, yewe ndetse tukajya no mu gikombe cy'Afurika, ariko Murangwa Eugene yari umuzamu udakorwaho. Uwo ni mu muzamu. Yaba yungirijwe nande? Waba amwungirije nanone waje agakora igihe gitoya. Umuzamu wa kabiri. Agakora igihe gitoya, ariko akajya akora utuntu twiza cyane, wamutereshaga igitego akaba yava mwiza bakajya gukubita, yitwaga Cacara. Cacara. Twagiye muri defense. Muhima Muyambo. Twirukanka izuba ryabaye. Gatatu yo buriya y'ibihe byose ya Rayon Sport, yewe nta n'uzakurikira, nta n'uza, ni uwa mbere akagera no ku wa kabiri no kugera ku wa 10, yitwaga Katawuti. Ndikumana Amadi Katawuti. Burya Katawuti Ndikumana nawe ni intouchable. Uwo Wagiye. ni umwanya we, ntawe uzawukoraho. Kabiri. Kabiri, burya umuntu wakiniye kabiri ya Rayon Sport, uwo mwana yitwaga Ndabaniwe Saidi. Abana we Saidi. Yari Umurundi. Yabaye na kapiteni déjà, yari azi umupira biteye ubwoba. Abo mu myaka yawe bajya muri comment batubwire kabisa. Twagiye. Undi muntu, ubwo nakomeje ku ruhande rwose, ngiye gufata kuri karindwi. Twagiye. Karindwi, umuntu waje nawe agakora agashya tukumirwa twese, yakinnye umwaka umwe, ngira ngo ni nk'umwaka n'igice, yari Umutanzaniya yitwaga Masamaki. Masamaki. Sha, umvuguruza mvuguruza. Masamaki uwo nguwo yateye umupira, Masamaki yarateye ubwoba. Abatoya nzi neza ko abo bari bumenye ari bake. Undi mudefanseri utarakorwagaho kuri kane na gatanu yitwa Kalisa Claude. Kalisa Claude wowe naramwumvishe kuri radiyo. Akagendana n'umugabo nanone witwaga Bayingana. Bayingana. Bayingana twamwitaga padiri, yari umuntu sympathique, yari wa muntu witwara neza cyane mu bantu, yari nk'umupadiri. Uwo Bayingana na Bayingana nawe yari umuhanga cyane. Cyane. Abo badefanseri. Ariko bitabujije ko hari n'abandi bageze kuza, burya nk'umuntu witwaga Picu. Bicu w'Umukongomani nawe yadukiniye neza cyane, yaba nk'umusimbura we. Okay, komeza. Mbo gatatu nakavuyeho, kabiri nakavuyeho, No ku kane mpande, na gatanu. Ubwo ngiye hagati. Hagati. Hagati ha Rayon Sport, umuntu utazava mu bwonko bw'abantu wakinnye umupira, n'ubu hari yagaruka akongera akawukina nuko bidashoboka ashaje, utazanakorwaho n'ikindi gihe, n'ubu ngubu yibera i Butare, yitwa Tigana. Tigana. Uwo Tigana. Tigana. Tigana yagucengeshaga icyo bitaga jeu de corps. Jeu de corps urayizi wa mwana we? Yarakubona, dore ukuntu jeu de corps bayikina, yarakubonaga umupira waba ujana ngo ukagira ngo yagiye agihagaze aho ngaho. Yaryoshyaga mbese amaso y'abantu. Kuchezesha mwili. Niko babyita. Tigana kabisa nawe. Tigana uwo nguwo ntabwo yakorwaho. Ubwo ni kuri gatandatu. Ubwo nagira ntaruka imyanya, ariko yose ndayivuga. Ngiye kuri 11. 11, buri muntu wakinnye umupira muri Rayon Sport ni inyenyeri mbese, ni inyenyeri, yitwaga Hamisi Cedric. Hamisi Ubundi Cedric kabisa. Nuko twagiye tubara nabi, ubundi burya baragushijwe nk'Uburayi mu gihe cye. Yari umuhanga uteye ubwoba. Tugiye kuri nimero 10 w'ibihe byose wa Rayon Sport. Ba Bogota, Bogota yakungiriza, uw'ibihe byose itazanavaho n'umunsi warimo, yitwaga Biri. Musa Kombe Billy. Musa Kombe Billy we ntabwo ureba nk'iyi phase ariko irangiye wenda muri uyu mwaka l'an 2026. Ubu ntabwo bavuga ngo top scorer afite ibitego bitanu cyangwa bitandatu. Iyo we rero yabaga muri za 30, 2, 5, nuko ntaho byandikwaga ubundi, kuko we Billy nta n'umuntu wigeze atsinda ibitego nk'ibya Billy, ntawe. Komeza. Undi muntu rero wakinye kuri nimero 10, se mama, ndavuga ndera nimero 10, Sembagare nawe yarahakinnye. Sembagare rwose ntiyari n'umuswa, yewe na Minko Michel. Ariko buriya umuntu nemera wakiniye watanga imipira myiza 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 kandi mu buryo bwose. Ndavuga ndi mukabyara, ndavuga se Muhire Keve. Buriya Muhire Keve ni uw'ubu ngubu. Buriya Muhire Keve nawe ni umukinnyi mwiza. Burya abantu batabizi, burya Muhire Keve ari mu Banyarwanda bazi umupira. Baki. Bavuba aha ngaha, ariko bazi umupira, bagira ishyaka, burya bamo nawe. Semana, si ubwo si uwo mwanya nshigaje? Ni ubu busigaje. Muhire Keve, Amahitamo abaye ikibazo kuri nimero 10. Muhire Keve, Muhire Keve ba Petit Jimmy, abo ni abana bakinaga ku mpande. Buriya nashyiraho Semba wa Semba. Semba wa Semba, Sembagare. Sembagare. Iyo kipe rero perezida wayo nindi? Nakubwiye ngo perezida udakorwaho, perezida udakorwaho tutahora twibuka igihe cyose ni Budara, akongezwa na Muvunyi. Ntabwo nzi. Wowe ni Budara. Budara wowe, ariko Budara uramuzi? Twagiye dusoza. Ubwo None i Nyanza uzi ibintu yakoze. Dusoza. Yego. Gapapu wigeze utera APR n'izo yaguteye zikakubabaza n'izi? Buriya hari umwana witwa Jaberi. Buriya Jaberi APR yaramujyanye, ijya kuzana abantu muri Kenya ngo baze bamugure, bamuguranye Rayon Sport, baraducurika. Iriya gapapu yarakubabaje. Kandi buriya Jaberi ni umureyo, ni umwana w'umureyo, yewe abakinnyi tuganira nabo ni abareyo bariya bana. Ariko iyo gapapu yaratubabaje kujya kunyura mu kindi gihugu. Indi twirukanka, izuba ryabaye ryinshi. Indi yatubabaje, uzi ko burya hari n'abakinnyi tuba dushaka ko bagiye ukabona aho kugira ngo ajye nko mu yindi kipe, ukabona biravangavanze, kandi hari ikipe zimwe zibigizemo uruhare, atagiye no kubakinira, agiye gukinira abandi. Ibyo bibaho, singiye kubijyamo cyane. Tuzakorana part 2. Ariko buriya indi kapapu yatubabaje niyo umuntu witwaga Bokota. Bogota Alabama ajya muri APR kabisa. Yajyaga ajya kudukinira umunsi wo gukina mu mugoroba, imodoka ikamujyana ikaramwambukije i Goma, bukajya mu gitondo tuti nta Bogota, nta Bogota, shwi, Bogota bakaba bamujyanye. Byarangiye fedefe bamujyanye neza neza burundu, agezeho gusa nta n'icyo yabamariye. Izo mwabateye noneho mwebwe? Buriya iya mbere yatunejeje ni Yannick. Yannick Mukunzi kabisa. Yannick reka, burya Yannick ari nawe watangiye gucamura abana, niwe watangiye gucamura abana bakinaga Barahumuka, muri iyo kipe yo hejuru batangira Shyorongi. kujya, Batangira kujya bamenya amasezerano, batangira kujya bamenya igihe imyaka igereye n'igihe bagomba kujya babona amafaranga. Niho bagiye bacamura. Burya Yannick yari umuhanga. Indi? Indi buriya Rwatubyaye nawe, nubwo yabanje kuduhemukiramo ukuntu, ariko bari babakinnyi utanyuramo. Utanyuramo. Utanyuramo ngo uvuge ngo nyamara ntabwo udufaranga shahu bimwe byaba bajyaga bakora, singiye kuvuga amazina yabo. Ariko abo bana bombi byaradushimishije. Imikino ibiri watsinze APR n'iyagutse ikagushimisha n'iyo yagize niye? Tuyitsinda ibitego 4-1, 4-1, urabizi? Ku Mahoro. Ku Mahoro. Twayirushaga, yashakaga kunganya 4-1, cyagiyemo cya Olivier. Olivier yagishyizemo, ndabizi. Oya, foji zimaze kuba kenshi. Ndabara jewe, nyibutsa umwaka, nanjye ndashaje ga, nyibutsa ni ryari? 2017 na gatandatu ku bwa Bakasi byose. Turavuga ejo bundi Rawuru ayitsinda ni muwe mwaka? Yaje ari gukora geste zo kubariza. Bitatu ki? Bitatu ki? Yamanitse gutya mu bitatu. Ibyo nabyo ndabizi, ariko ndumva ari 4-1. Ni 4-1 ra. Icyo gihe hari icya mbere cyabanjemo witwaga Amoni. Amoni, icya kabiri gitsindwa na Ubona Jeremy match Dusenge. Ari kuvuga iby'ejo bundi. Uravuga iby'ejo bundi. Uri Ariko si kuvuga bibiri iby'ejo si 2-2 ra, 2-2. bundi. Ehe, twikomereze, komeze. N'iyo myaka urihangane, bwo hari ibyo nibagiwe kuko nawe wambajije menshi. Kuko nzagushaka nge tuganire byimbitse twicaye. Uwo mukino wo wanejeje abantu. Undi mukino buriya nanone twakozemo amateka ni uwo kuzimya amatara. I Rubavu. Kariya kipe igira ubwoba. Pierrot. Iriya kipe igira ubwoba, nabonye ikipe igira ubwoba, igitego kikajyamo bakazimya amatara, ikindi cyajyamo bakazimya. Iriya kipe igira ubwoba. Kijyamo bayazimya, harya niba bivuga. Kijyamo bayazimya. Si wowe? Kijyamo uriya mukino buriya ntabwo uzava mu Ko waje bwonko. kurangirira i Nyamirambo n'igikombe cyatangiwe warahereye i Rubavu. Icyo gihe twayirushaga gukomera. Harimo ba Pierrot kabisa, ikipe Bagiraga iryana. abakinnyi bazi gutera umupira. Naho iyo bagutsinze rero kurya bikanga. Yewe n'umuryango wanjye se ko tutarya? Iyo tuhatsinzwe ntabwo turya, turiryamira. Uzi Rusheshangoga dutsinda igitego ku munota wa nyuma? Kufura itaraba. Bashunga bo bagiye kuragira intama agati izamu. Burya Bashunga sinamubabarira, agati izamu, yataye izamu. Rushengura bara yaratwica. Igitego cyarababaje. Kabiri. Rega iriya kipe iradutsinda wa mugabo we, iturusha amafaranga, turusha amafaranga. Noneho ubu yatugize neza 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 nk'akarima ke isarura imboga. Ubu ukuntu tuzayigobotora n'aha Nyagasani, ariko umunsi twayitsinze, nzikokora mbaga itungo ndivovore. Murinyo do Kigali niyo YouTube yanjye, nzabaga itungo nituyigobotora. Reka nkushimire, ndashaka kuzakureba tugakorana part 2. Merci beaucoup. Yes, reka mushimire cyane umwe mu bapapa bazi umupira nzasura tugakorana ikiganiro cya kabiri. Ntari wizi nkunda match yarambereye kuri kamera, ariko nkubwire ko ibikoresho by'ubwubatsi ukwiye kugana Ukwizera Hardware, imashini zikura amazi mu bishanga zuhira imyaka, ponceuse, ibikoresho byose, bakanishi, benjiniyeri, mugane Ukwizera Hardware. Kwizera Shop Nyabugogo araguha matera nziza cyane. D&I Electronic ariteguye nawe kuguha televiziyo nziza, firigo nziza, buri bikoresho byose bya electronique. Gana D&I Electronic, dukorera hano mu mujyi City Tower, winjiyemo waduhamagara kuri ino nimero, ayo ufite turaguha firigo nziza, uzagende utwishyura gake cyane. Ibikoresho bya siporo nta handi ni muri Hope Line Sport, niryo duka rya mbere hano mu Rwanda ku bijyanye n'ibikoresho bya siporo. Manifa Printing niyo kampani ya mbere hano mu Rwanda. Tugiye gutangira Tour du Rwanda, nta handi hantu ukwiye kuzagana bakakuburandingira ni muri Manifa Printing House. Iyo bavuze printing bijyana na designer, tupurintinga kuva ku kantu gato cyane kugeza ku byapa bya rutura. Gana Manifa, aho gusohokera ni ipare mu Miduha hano ku musigiti, wahageze reba icyapa cyanditseho ipari. Dufite amacumbi meza cyane, serivisi yacu ni nta makemwa. Nta handi rero, gana ipari. Nari wizi nkunda match yarambereye kuri kamera, reka dusubire mu biganiro byacu by'ubutaha.